semijango bonibana mukarere kibiyaga bigari mwaramukanye amahoro mwese muteza amatwi imboni mvano yo kuri wa gatandatu tariki 29 z'ukwezi kwa karindwi mu 2017 imboni mvano y'uyu munsi yibanze ku matora ataziguye ya gatatu agiye kuba mu Rwanda kuva politike y'amashyaka menshi yemejwe muri icyo gihugu mu myaka 26 ishize mu cyumweru gitaha abanyarwanda bagera kuri miliyoni hafi zirindwi bazatora umukuru w'igihugu uzayobora Rwanda mu myaka 7 iri imbere amakuru dukesha akanama k'igihugu gashinzwe amatora mu Rwanda aravuga yuko ayo matora azabera mu byumba by'itora birenga 17,000 bizaba biyobowe n'abatoresha bagera ku 70,000 n'indorerezi zirenga 800 ziganjemo abakorera bushake b'abanyarwanda icyo gikorwa kizatwara amafaranga y'u Rwanda akabakaba miliyari 6.3 abakandida baharanira kuyobora u Rwanda ni Paul Kagame warusanzwe ku butegetsi akaba yaratanzwe n'ishyaka FPL inkotanyi ndetse anashyikirwa n'andi mashyaka 8 yo mu Rwanda hari kandi Frank Habineza watanzwe n'ishyaka riharanira ibidukikije Green Party hamwe rero na Philippe Mpayimana umukandida wigenga abo bakandida uko ari batatu bari mu gikorwa cyo kwiyamamaza cyatangiye ku itariki 14 z'ukwezi kwa karindwi kikazarangira ku itariki 6 z'ukwezi gutaha kwa 8 umunsi abanyarwanda baba hanze y'igihugu bazatora naho abari mu gihugu bakazatora bukeye bwaho ku itariki ya 4 ayo matora ariko atandukanye nayabaye mu 2003 na 2010 kuko muri ayo matora amashyaka atavuga rumwe n'ishyaka riri ku butegetsi ya FPL inkotanyi yatanze abakandida bahanganye n'uwatanzwe icyo gihe na FPL inkotanyi ubu siko bimeze kuko amashyaka hafi ya yose ari mu Rwanda yahisemo gushyigikira umukandida w'ishyaka FPL inkotanyi bivuga yuko Paul Kagame yamamazwa n'amashyaka 9 Ayo mashyaka aravuga yuko ashimishijwe n'imiyoborere ya Paul Kagame kubera iterambere amaze kugeza ku Rwanda. Ariko harabona yuko iyo myifatire y'ayo mashyaka ngo yatewe n'uko FPL inkotanyi yarusha imbaraga bagakomeza kuvuga yuko ayo mashyaka yahisemo kwifata gutyo kubera yuko muri iyi myaka FPL inkotanyi imaze ku butegetsi ngo yapfukamiye ubwisanzure bwa politike no kwishyira ukizana mu Rwanda. Bakavuga yuko ariyo mpamvu hari amashyaka arenga 20 akorera mu buhungiro amashyirahamwe yigenga arenga 20 arekorera nayo mu buhungiro n'amaradiyo yigenga agera ku 10 nayo akorera mu buhungiro ndetse hakaba hari n'ishyaka rimaze no gushinga leta ikorera mu buhungiro baravuga yuko mu bisanzwe demokarasi izerana n'iryo jambo ubuhungiro imvo n'imvano ikabaza impamvu iryo jambo rikirangwa mu Rwanda kandi hashize imyaka 26 politike y'amashyaka menshi yaremejwe muri icyo gihugu imvo n'imvano ikabaza impamvu demokarasi yo mu Rwanda yenyegeje ubuhunzi bw'abanyapolitike abanyamakuru n'abakozi bo mu mashyirahamwe yigenga Nanone imvo n'imvano irabaza niba koko imyifatire y'ayo mashyaka yo gushyigikira umukandida wa FPL inkotanyi yaratewe n'uko adafite imbaraga cyangwa niba ari byo koko ari ukubera gushimishwa n'imiyoborere myiza ya Paul Kagame n'ishyaka yoboye rya FPL inkotanyi nk'uko ayo mashyaka ubwayo abyivugira ese ari icyizere cy'uko perezida uzatorwa hari icyo azahindura muri manda y'imyaka 7 ku buryo ayo mashyaka ayo maradiyo ayo mashyirahamwe yigenga ari mu buhungiro azashobora gutahuka iki kiganiro naje kugikorera muri studio za BBC I Bruxelles mu Bubiligi kuko ariho hari abatumire bacu benshi abatumire bacu ni Faustin Twagiramungu impirimbanyi ya demokarasi akaba yarabaye ministre wa mbere w'intebe wa nyuma ya genocide akaba yarabaye n'umukandida wigenga mu matora y'umukuru w'igihugu yo mu 2003 turi kumwe kandi na Jean-Claude Ruzirandekwe wo mu ishyaka FPL inkotanyi hamwe na Alphonse Bizimana uri mu bashinzwe urubyiruko rwo muri diaspora ya hano mu mugabane w'Uburayi ku murongo wa telefone tukaba kumwe na Padiri Thomas Nahimana umukuru w'ishyaka Ishema akaba anayoboye leta yashinze ikorera mu buhungiro amaze kunanira rwa kujya mu Rwanda inshuro ebyiri iki kiganiro mwagiteguriwe kandi muri kigezweho na Felin Gwakaya gauza miryango ye ni BBC hey ni BBC gauza miryango ye burya ni BBC nibyo
Reka rero ikiganiro cyacu tugihere kuri Faustin Twagiramungu. Bwana Faustin Twagiramungu, uri mu mpirimbanyi 36 za demokarasi y'amashyaka menshi zatangiye kwandikira Perezida Juvenal Habyarimana ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cyenda aho hari mu gihumbi 1990 zimwandikira ibaruwa imusaba kwemera politiki y'amashyaka menshi. Iyo politiki yemejwe ku mugaragaro mu mwaka w'igihumbi 1991. Ariko mbere yo kukubaza ikibazo naguteguriye, ndagusaba kugira ngo ubanze usobanurire abatwumva ibyerekeye iyo baruwa, kubera yuko ikomeye mu mateka ya demokarasi y'amashyaka menshi mu Rwanda, mbere yuko nza ku kibazo nyamukuru. Ibaruwa rero cyatumye tuyitanga kwari kugira ngo twumvikanishe koko niba amagambo yavuzwe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika icyo gihe ari we Habyarimana atara yavuze asa n'ukwikiza ibyo byabereye la bolle mu Bufaransa, aho Mitterrand yababwiye ko umuntu atazashyiraho demokarasi mu gihugu cy'atazongera kubona ifashanyo. Habyarimana rero yabaye mu ba mbere babyemeye, noneho tumwandikira dusa n'abahinyuza mu by'ukuri. Iyi baruwa ntabwo yavuye mu kirere, ni ibaruwa twatekerejeho, tuyitekerezaho turi abantu batatu. Yari umugabo Seti Sendashonga, yari n'umugabo Gapyisi Emmanuel, nanjye. Nkaba iyo baruwa twarayandikiye mu biro byanjye aho nakoreraga kitwaga Transcontinental icyo gihe munsi ya Banki de Kigali. Hari n'abandi rero badufashije bakora traduction babishyiramo, bamwe nta nubwo babashaka ariko abantu bavuga ariko nabo bariho, bakaba baradufashije mu by'ukuri kugira ngo n'icyo kibazo cyumvikane haba mu Gifaransa haba no mu Kinyarwanda. Twari twayanditse mu Gifaransa hanyuma tuguma no kwishyira mu Kinyarwanda. Ibyanditse mu Kinyarwanda nibyo twemetse ku mpapuro, uwemeye wese akabisinya mbere y'uko tubyohereza kwa Perezida. Twari twihaye intego yo kuzagira ku bantu nibura nk'ibihumbi bibiri. Twirukanka u Rwanda rwose, ngiye bari banshinze kujya mu majyepfo y'u Rwanda, siniriwe mvuga amazina y'abagiye banga gusinya iyo baruwa. Twageze aho rero tubonye bigiye kurambirana, twemera ko abantu 33 basinye iyo baruwa batwayohereza dutyo. Habyarimana rero yashubije neza kuko yatwemereye ko iyo demokarasi ijyaho tugashyiraho n'amashyaka. Dushyiraho amashyaka rero, twashyizeho amashyaka. Ubwo muri make icyo mwamusabaga yari amashyaka, ni cyo baruwa yavugaga gusa, mushaka ko haba amashyaka menshi. Gushaka ko haba amashyaka menshi ntibihagije. Twavuze ko dushaka demokarasi. Kugira ngo demokarasi ibeho rero hagomba kuboneka abantu kuko bayirwanira bagashyiraho n'amashyaka. Twashyizeho amashyaka rero ari uko amaze kwemera ikintu yari yarise ngo journamento, ahindura constitution kugira ngo amashyaka abone uko yinjira muri constitution nshya. Icyo rero ni igikorwa twumva twamushimira ko yabyemeye, kandi amashyaka tukayashinga tukayarahirira tugakorana za mitingi ku itariki ya mbere noneho z'ukwezi kwa cumi twaratanze iyo baruwa yacu. FPR yo iti nteje intambara. Nibyo ngibyo nagira ngo nsobanure ku byerekeranye n'iyo baruwa. Rero imyaka 27 irashize kuva mutanze iyo baruwa, imyaka 26 irashize kuva demokarasi y'amashyaka menshi yemeye mu Rwanda. Wasobanura gute icyemezo cy'amashyaka atavuga rumwe na leta cyo kudatanga abakandida nk'uko byagenze mu 2003 no mu 2010, ahubwo bigakorwa n'ishyaka rimaze imyaka 4 gusa ryemejwe ritarashinga imizi mu gihugu hamwe n'umuntu umwe wigenga? Ibyo wabisobanura gute? Icya mbere, ishyaka ntabwo ari inyuguti eshatu. Ishyaka ni ibitekerezo na programu. Ishyaka ni abarwanashyaka wumva ufite, ukumva koko ubafitiye icyizere nabo bagufitiye icyizere. Icya kabiri, mwese babicamo imigani ariko nibyo, ushobora kuba udafite izo nyuguti eshatu ariko ishyaka rikaba riri ku mutima. Aba bantu rero bavuze ko bo ngo bemeye kwishyigikirira umukandida wa FPR. Hari amashyaka numva twari kumwe mu ishyaka rya PSD, hakaba n'ishyaka rya PL. Njye ndemeza ko ayo mashyaka mu by'ukuri atakibaho. Gute? Ntabwo izo nyuguti zonyine zihagije. Ishyaka rigomba kuba ishyaka nyine, rikagira icyo rirwanira. Icyo rirwanira ni demokarasi tureba twebwe. Niba barwanira demokarasi ni uko babuze noneho umukandida, niba barabuze abakandida batanga, nibemere ko kunguwo wiyamamaza mu izina rya FPR arabera umukandida. Ariko ntabwo numva ko amashyaka bayashinze hari rya PL sinirwa ndondogora, kuko bene ryo bararizi. Hari umugabo witwa Mugenzi, hakaba n'umudamu witwa Nyesi, abo nibo twari tuzi kandi koko babaye impirimbanyi za demokarasi muri iki gihe.
sinzi rero iba bamwe babarikiriho cyangwa abandi batarafunzwe bashobora gukora nk'ibyo ngibyo ngo twebwe twiyeguriye irindi shyaka ntabwo ari kwiyegura ni ugufatanya kuko baravuga ngo muri iyi myaka 23 bakoranye neza n'ishyaka rya FPR inkotanyi bakorana neza ndetse n'umuyobozi waryo bakavuga bati iyi mikoranire yacu myiza ni itumye dukorana nta mikoranire yaho icyo gihe ntabwo uri muri opposition nta muntu ujya mu ishyaka agiye gushyigikira ni ishyaka byo nibibaho bashobora gushyigikira ishyaka ruko wenda bane nko gushyiraho gouvernement bavuga bati twabonye amanota umwe bwe mwabonye 80 mwabonye se 60 twe tubona 15 cyangwa 30 nika dufatanye dushyiraho gouvernement imwe ntabwo rero bishobora kuba mbere yuko niyo gouvernement ishyirwaho nkaba nibwira ko nabandi bari muri PSD nkabagatabazi nabanza murambaho ntabwo umuntu yakwemera ngo nimiko fatanye na FPR kugisa abandi batagiye bafatanye na MLND ntabwo rero ngiye ibyo ngibyo byemera ni bemere FPR ibamire bunguri bayikorere kandi n'umukandida wabo kuko bazamuture gusa nabo bari bakwiye gukoresha referendum niba bafite abarwanashyaka bakabavuga ngo kwagiye muri kongere kugiye muri kongere byonyine ntabwo bihagije nibemereye bavuge bati ishyaka ni rimwe rukumbi setu tabindi ariko ibindi byo numva ari uguterana ubwega reka tujye kwa Jean Claude Ruzirandekwe wowe uri muri FPR ibyo twagira mu ngavuga urumva ari byo Nya ntago mbyemera ntago mbyemera harimo ikibazo cy'amateka harimo amateka avuga muri politique yari iriho ijyanye n'ibihe byari biriho kuri njye bagashaka kugira ngo abivange naho ibintu bigeze ubu ngubu kandi bitagihura amateka atakiramwe ibihe ntago bikiri bimwe ibikenewe ntago bikiri bimwe objectif ntago zikiri zimwe donc harimo evolution kandi ikindi nuko ntago kuba abantu babarwanashyaka abandi bantu babarwanashyaka bari mu yandi mashyaka ya opposition kwa kuba ari muri opposition bagomba ngo bikaba opposition avegre kwiyopoza wiyopoza yo hari opposition avegre no kuvuga cyagihumye kwa ko ngo uri muri opposition ukumva ko uri opoza kwa ko n'umuntu yakubaza uti se uraruvandika iki ati ntihagire n'indi intero iza kwa ko nta kintu kigihara aruvandika cyangwa kibi yanengaga kigihari singiye kuvuga ko ibintu bite nta system nimwe itagira inenge itagira ikintu wanenga ntago bibaho mu mibare niho biba gusa habi ibintu bita absolute habi ibintu cartesian ntago muri societe y'abantu ntago bibaho nimba hari ishyaka riri ku butegetsi riyobora neza ibikorwa bya biriho byarakozwe byaragiye kumugara kandi baragiye gukora nayo mashyaka nandi bakabishima ntivuze ko ayo mashyaka ni muri opposition adafite ibyo yabona bibi yakuyopozaho cyo koze muri byinshi kwa kundi waca akarongo ukavuga ugakora nk'ijanisha ugasanga ijanisha rihagije kugira ngo babigirire icyizere bumve ko bagirire icyizere ibyo bikorwa kwa bafite umukandida batamufite bashyiraho ibyo ntago ari ikibazo nakwinjira mu kaba ari ibintu birebana n'ishyaka nabo bagira ukuntu asambure bahura bagahitamo bagafata decision bakavuga bati okay turatanga umukandida wacu ese turamufite ese arabereye yatumutanze se yahangana kuko ni kandi twarakoranye neza ibyo ni ibintu byabo barebana hagati yabo inyungu zihari ni inyungu z'igihugu ntago ari inyungu zo kugira ngo bagaragare bumva ko ngo ari muri opposition hagaragara ko ari imitwe itonganira mu gihugu kandi atari byo bintu abanyarwanda bakeneye kubona ubu ngubu kubgwawe kwiterambere ubona amashyaka nubwo yavuga yuko atavuga rumwe yakorera hamwe ashobora gukorera hamwe agatanga umukandida umwe birashoboka ubwo iyo demokarasi rero ukayitute nkuko ugeranyije nibyo twagira mu ngwari matubwiye Demokarasi ni amahitamo umuturage agira nk'ubwo turimo kuvuga abanyarwanda umunyarwanda wese yihitiramo uko mwagiye mukorana hari icyizere muri iyo mirimo mugenda musangira ukabona ko hari icyizere ushobora kugira urundi mushobora kugira hagati yanyu Thomas Nahimana wowe uratwumva nubwo uri ku murongo wa telefone muri Amerika ariko reka nze mbanze nibutse abatwumva yuko wagerageje kujya mu Rwanda inshuro ebyiri uvuga yuko ushaka kujya kwitoza nawe kugira ngo urebe yuko waba umwe mu bakandida biyamamariza kuba umukuru w'igihugu ariko ntabwo byagushobokeye wumvishe ukuntu Faustin Twagiramungu atubwiye ibyerekeranye na politiki y'amashyaka menshi ukuntu yatangiye unumvishe nibyo Jean Claude arimo aravuga uburyo ibintu bigenda bitera imbere nuko abona demokarasi mu Rwanda igomba kuba kubgawe wowe ubibona gute ntabwo demokarasi iri gutera imbere mu Rwanda ahubwo ibintu byatsubiye irudubi nguko nyakubaha Faustin Twagiramungu twibukije amateka Habyarimana yari imbere cyane mu byerekeye demokarasi kurusha uko Paul Kagame yoboye igihugu muri iki gihe ikimenyimenyi ni urwo rugero rumaze gutanga
ntabwo ari nge wishoye ngo ndagiye gusa tuzi uko abaturage babayeho muri kiriya gihugu uko igihugu kiyobowe ntabwo turi abanyamahanga turabizi ni nacyo cyatumye twitegura tunyuze mu ishyaka ryacu ishema ndetse n'andi mashyaka yiyitaga aya nouvelle generation nako akiyita n'ubu yavuga ati reka tugende dutange natwe umuganda wacu muri kiriya gihugu mbere na mbere tubanze dushinga ishyaka mu gihugu ryemerwa n'amategeko twiyamamaze mu matora dufite umushinga wacu witwa kunga bene igihugu kugira ngo bafatanye kwibakira u Rwanda rujya mbere maze dutanga ibitekerezo abanyarwanda nibabishima baduhitemo nibashima undi nawe tumuyoboke abari bo bahitamo ku byo bamaze kuvuga rero ko demokarasi yasubiye inyuma muri kiriya gihugu bigaragazwa nyine n'imyitwarire y'amashyaka yitwaga ya opposition asa natakibaho nkuko nyakubahwa Faustin Twagiramungu yarabivuze iriya myifatire yari amashyaka aratwereka icya mbere uko kutubuza twebwe kujya mu gihugu kabiri kose ariko ni ukukubuza cyangwa nuko wari ugiye mu buryo butemewe n'amategeko ni ukutubuza rwose kuko twari twagiye mu buryo bwemewe n'amategeko turi abene gihugu na perezida Paul Kagame yarabyivugiye ngo ntiyumve ukuntu umwene gihugu yabuzwa kwinjira mu gihugu cye nawe yarabivuze ku mugaragaro ariko wowe ntabwo wari wagiye nk'umwene gihugu ariko wari wagiye nk'umuntu ufite ibyangombwa byo mu Faransa uburyo naba nagiye ndi umuzungu yewe na pasiporo yanjye y'inyarwanda nari ngiye ifite niwe wakoresheje zo uko wakora kose wagenda ufite ishinwa wagenda ufite iki ubwenegihugu byanditse mu itegeko nshinga ryacu ubwenegihugu bw'inkomoko ntawe ubukuraho ndivuvaho uko wagenda niyo ngiye nta ntani cyangombwa mfite nta n'urupapuro nabusa mfite nubwo nako ndi umwenegihugu ntabwo baduhagaritse gusa inayirobi ngo baduhagaritse ni Buruseli banditse urwandiko bandi ku rwandiko ruvuga ngo ibyangombwa byose nabafite bavuga pasiporo y'Ifaransa nari mfite bavuga pasiporo y'Inyarwanda ndetse n'abagenzi banjye twari kumwe ngo ibyangombwa byose twaba dufite ntitwemerewe kujya mu ndege igi Kigali hari n'urubanza ruri mu Bubiligi ntitwaruvuze ruzavuga igihe cyarwo kigeze ngo reka dukomeze nk'ibi ngibi waruvuze yuko ngo demokarasi ku gihe cya Byarimana iruta kure cyane demokarasi yo ku gihe cya Paul Kagame waduha nk'ibintu bibiri bigaragaza ibintu bibiri bigaragaza nyakuba twagira mu ngo yabivuze nuko kwemera ko abandi batanga ibitekerezo bakabishikiriza abaturage bagakora mitingi nuko FPL yahise ibizamo ikazana intambara amatora ntabe ni ikimenyetso kigaragara ko abantu bashobora kugira aho bagera none ibyo mu Rwanda se ntibihari kuva mu 2002 amatora abana mu 2010 ntibyabaye ntibihari bigaragazwa nuko ibintu bimeze ubu ngubu ibyo mu 2003 nyakuba twagira mu ngo yaza kubivuga kundusha nubwo nari indorerezi muri ayo matora reka twivugire ibyo abantu bibuka ubu ngubu cyambere ni imyitwarire yari amashyaka avuga ko ari aya opposition ari mu gihugu bamaze kuvugaho ni ikintu kigaragara mbese umuntu abisobanura mu buryo bubiri uburyo bwa mbere nuko bari abashobora kuba babiterwa nuko barangije kubona ijisho rya bihehe ubwo ni umugani ndi kwibutsa bakavuga bakabura kuraje bakabura ubutwari bwo kuvuga bati hari icyo twakora tugahindura ibintu nuko bacisha make baregura batireka tuyoboke FPL kandi mu gihugu rero tuzi kwikunda bikorwa ari amashyaka ajya rokiritira FPL ibyo simbitindaho icya kabiri kwemerera abandi bene gihugu ko bashobora kwisuganya mu buryo bwa politiki mu mitwe ya politiki bagatanga ibitekerezo byabo kandi abaturage bakabayoboka icyo kirahagije muri iki gihe iyo umaze kuniga abantu ngo bose ngo nibajye mu kintu kimwe ngo bajye ngo muri FPL niyo yonyine ubwo ubasubiye muri system ya parti unique reka tubibaze Alphonse hano turi kumwe Alphonse wowe uri mu bantu bayoboye urubyiruko ngira ngo nkuko Jean Claude yaravuze yuko ibintu byahindutse nkawe uyoboye abantu bo mu rubyiruko urabibona ute ugeranyije nibyo Faustin Twagiramungu yavuze nibyo Thomas amaze kutubwira ngiye ndashaka gutangirira neza nkaho Twagiramungu yatangiriye nkosore ibintu bimwe na bimwe numvise mu Rwanda hari amashyaka menshi icya mbere nshaka gukosora ntabwo amashyaka ari mu Rwanda tuzi ari mu opposition amashyaka ari mu Rwanda ari mu cyo bita coalition akorana hamwe opposition bivuga ko ari amashyaka atari mu mashyaka yobora atari mu mashyaka ari muri government kandi amashyaka ari mu Rwanda usibye Green Party ejo muri iminsi amashyaka yose ari muri coalition ntabwo ari muri opposition icyo ni cya mbere bagomba kumenya icya kabiri nuko kuvuga ngo ayo mashyaka ntashoboye cyangwa nta bakandida afite nabyo nibaza ko hari ibyo muri kurenga nkosoye gato ntabwo Habyarimana yakoze demokarasi ngo yemera amashyaka Twagiramungu yabisobanuye ni ku gitutu cy'abafaransa ni Mitara wabimusabye amubwira ko natabikora ahagarika imfashanyo ubwo aremera arabikora murumva ko ntabwo yabikoze abishaka nuko nta mahitamo yandi yarafite ngarutseho naringeze amashyaka noneho ubushize yatanze abakandida
Twagiramungu yigeze kugira umwanya wo kwiyamamaza nawe mu bakandida bigenga. Ntabwo FPR yigeze ibuza abantu kwiyamamaza, ntabwo FPR yigeze ibuza amashyaka kwiyamamaza. Icyabaye nuko mushaka gusimbuka cyangwa gushaka kutabivuga cyangwa gushaka kumvikanisha version itariyo, muzi ko habaye referendum itewe nuko abanyagihugu basabye bamaze kubona ko manda za Perezida Kagame zari zirangiye kandi bo bamushaka, ariko itegeko ritabyemera basaba ko habaho referendum. Iyo referendum yatowe ku kigero kirenze 98%, niba ntibeshye 96. Icyo bivuze ni iki? 96 harimo abaturage bose ba FPR, ba PSD, ba PR, ba mashyaka yose. No kuvuga ngo muri demokarasi tushaka kugeraho tuvuga niba muyemera uko ivugwa, habayeho gushaka kw'abaturage. Abaturage bashatse umukandida ubutemewe n'itegeko, basaba ko itegeko rihinduka. Biraba niba rihindutse bikaba, ndibaza ko kubwira ya mashyaka ngo atange umukandida harimo ikibazo logique. None se abo baturage karaba mambure bayo mashyaka, abo baturage bakaba basabye umukandida, amashyaka yabo naba nabempoza naba umukandida, harazamo none ikibazo cyo kugonganisha abaturage n'amashyaka yabo n'abaturage na shwa yabo. Niba umukandida muri PSD yaratoye mu basabye ko FPR itanga umukandida nka Kagame, noneho PSD karangiza ikamuha umukandida wayo, kuko ari umunyamuryango azatora umukandida w'ishyaka, ariko azaba adatoye umukandida ashaka kuko yashakaga uwo yasabye. Ayo mashyaka ngewe numva yaragize logique yemerera abaturage ibyo basabye, donc ntabwo yagomba kuba haba kandi dusibye kubavangira. Iyo haba kandi agiye ubwo numvaga ariho babaga bakoze ikintu kidahuje na logique. Aya mashyaka rero yanze gushyiraho umukandida kubera referendum yari yabaye, birumvikana kuko abaturage berekanye ko bashaka umukandida, kandi abaturage bari muri ayo mashyaka. Ayo mashyaka icyo yagombye gukora nayo niba akunda demokarasi ni ukubahiriza ibyo abaturage n'abayobozi n'abayoboke bayo basabye. Aho ndumva ari ibintu byumvikana, ntabwo ari polemike yindi kuba ngo ntibashoboye, ntibafite umukandida. Ntabwo numva ukuntu batanga umukandida kandi abayoboke babo baramaze kubereka ko hari umukandida wundi bashaka. Icyo gihe byaba bivuze ngo nimutadutora noneho muzamutagidukunda, muzagende. None ubwo ibyo ntibivuze bya bindi twatangiriyeho, yaba ari uw'abatwagiramungu bandikiye Perezida Juvenal Habyarimana yo gushyiraho amashyaka menshi kugira ngo apiganwe ajye kutanga abakandida, ubwo ntibivuga ko noneho uwo muyoboro wa demokarasi waba nk'aho noneho urangiye? No, ntabwo ari muri context zimwe. Icyo gihe hariho ishyaka rimwe rukumbi, basaba ko hajyaho amashyaka menshi. Bivuze ko icyo gihe noneho amashyaka yagiyeho yose yaje ari opposition. Ariko kwikote ya Habyarimana n'iya Kagame biratandukanye. Kagame na FPR bafashe igihugu, ayo mashyaka yari ahari. Kuki si batayangiye kuza muri guverinoma, ko bayemereye kujya muri guverinoma? Nuko kuva au départ Kagame na FPR ntibigeze banga demokarasi irimo amashyaka menshi. Iyo baba batabikunze ntabwo bari gushyiraho ayo mashyaka basanze mu gihugu ngo bakorane, kandi nta wari kujya kubiba forusa kuko nibo bari bafashe igihugu. Ariko kuko bo bashaka demokarasi, ariko demokarasi ifite base, bafashe ayo mashyaka basanze mu gihugu bafatanya kuyobora igihugu basaranganya ubutegetsi, ari nako bikimeze uyu munsi. Sinumva rero indi demokarasi muvuga, sinzi abaniga mu ijambo. Ako nakongeraho k'abashyaka ari mu buhungiro, nta shyaka ryahunze, nta shyaka nzi ryavuye mu Rwanda ngo rihungire hanze kubera ko ritumvikanye na leta. Abantu bagiye hanze ku giti cyabo, bageze hanze bakora amashyaka. Iryo shyaka ntabwo ari ishyaka riri mu buhungiro, ni ishyaka ryavukiye mu buhungiro, ntabwo ari ishyaka ryirukanwe mu gihugu, ntaho bihuri. Turaza kuza kukigarukaho icyo ngicyo. Reka rero mbumvishe gatoya. Igihe uyu mukandida wa FPR hamwe n'andi mashyaka umunani yashyigikiye Paul Kagame, ibyo yavuze agitangiza kwiyamamaza kwe ahangaye ari mu Ruhango. Reka mwumve ko yavuze, hanyuma ngaruke kuri Twagiramungu. Bakavuga ngo nta matora arimo kuko tuzi ikizayavamo. Ibizava mu matora birazwi, kandi birazwi nyine. Hajya kuba impamvu ya referendum, ikintu cyasabwe na miliyoni enye z'abantu bazatora, kikagera aho kigera bikagera muri referendum bigafata hafi 100%. Ubwo urumva igisigaye ari iki? Barabaza ngo se Kagame
numukiza numunye gitugu bakarangiza bavuga ko ari umunye gitugu. Okay, niba baje hano cyangwa nabasabye referendum nabayitoye uko byagenze niba koko barabikoreshejwe ku gitugu then icyo ndakemeye. Bwana Twagiramungu, ngira ngo amagambo ya Paul Kagame arasobanutse. Ibi biragaragara yuko hari amahirwe make yuko yaba Philippe Mpayimana cyangwa se yaba Frank Habineza batsinda amatora. Niyo hataza kuba icyo kibazo tuzi ko batayatsinda kuko amatora nkayo nayagiyemo uko byatangajwe turabizi nta nubwo ari amabanga singiye kwirwa mburana byihise byahise. Ubwo nyakubahwa Kagame we yarangije gucura ubanza ahubwo sinzi niyo amatora cyamaze. Jewe nagiye muri politique ntagiye gusingiza abantu bazanye amajyambere. Ari amajyambere Habyarimana yarayazanye, rero sinawe gusa. Kuko na Repubulika ya mbere ndayizi nayo yazanye amajyambere yayo. Buri muntu yagiye ageza kuri niveau ye. Ntawe wari kuzana bya computer zitararemwa. Ibi rero bya Kagame byo biteye inkeke. Biteye inkeke kubera ko mbona bisa naho bijyana ku muryawa wa cyami. Twashatse demokarasi turwanya regime yariho ya Habyarimana kugira ngo noneho ngo dushyigikire Habyarimana. Wowe wanabivuze numvise nkaho Habyarimana hari yabaye nk'umuntu babita ngo ki faible mu Gifaransa no mu Kinyarwanda. Ni ukubera ko wenda we atagize ikintu cyo kurwanya abantu nka Kagame. Ngira ngo nibyo mushaka gusobanura. Habyarimana yagize akarusho yabumviye demokarasi yarayibarushije. Ahubwo bamwe na bamwe umuntu yibaza icyo mwebwe mushyigikiyeho Kagame niba iwanyu cyangwa basubara yashyigikiye Habyarimana umuntu akibaza impamvu yari. Kagame ni umudiktateri wuzuye amaze no kubyivugira ubwe. Oya ntabwo ariko avuze, aravuze ngo hari abamwita gutyo. Ko ari umunyagitugu? Eh. Yabimenye ate? Ko babyandika. Barabyandika. Nawe nkubura bivuze nawe. Kubona ahubwo abihakana nibyo biteye isoni. Ntabwo ushobora kuba umuntu w'umudemokrate ngo ukore nk'ibyo Kagame akora. Impamvu ni nyinshi. Kandi abaturage aravuga abaturage bagera kuri 96% ku ijana bamutoye. Erega bene iyo politiki ngiwe ntabwo ari ukurata ubukuru ariko ingoma ya cyami sinayimenye ariko ibyo ngibyo byagatunambwe n'ubyo turabizi. Nta munyarwanda n'umwe wikoreye inkangara nka bimwe kera abahutu bazikoreraga bazijyana ubwami ngo harimo impapuro zo kwemeza ko Kagame azakomeza gutegeka. Nta n'umwe wibwirije ngo agende atashyizweho agahato. Kimwe n'ubu buretse gatuye. Uyu arazunguza. Uduha urugero ariko. Uzunguza ngira ngo ni Alphonse. Ugaratubwira impamvu azunguza. Turamuha umwanya. Kera habagaho impanda, ubu nta mpanda ivuga. Nta n'ifirimbi. Habaho gukomanga. Urashaka kumbwira se ko ubungubu ari abantu bose baza muri za mitingi n'amadarapo n'iki abantu bavuye ikantarangiye ngo baje bizanye. Mama we. Bazanwa nani Twagiramungu? Bazanwa n'abantu ba FPL. Bajya gukomanga ku nzugi bati muramenye ntimugira ahandi mujya muze kujya muri mitingi y'umukuru w'igihugu wa muntu wanyu mwitoreye wa muntu wazanye amajyambere wa muntu wabarenganuye akabavana mu kaga mwari murimo. Ariko ubwo si byabe ndise nyine ibyo kujya kumobiliza abantu kugira ngo baze muri mitingi ibyo birabujijwe se? Mitingi y'umuntu umwe ntabwo ibahogerega kugira ngo habeho demokarasi. Ngiye ibyo mvuga ni byerekeranye na demokarasi. Ntandukanye n'aba basore ukore babiri bafitiye uko bumva demokarasi y'umunyagitugu nge ntabwo ariko mbyumva. Demokarasi idatanga ubwisanzure mu gihugu ngo umuntu yitore uwashaka inyuma y'uwashaka. Ikaba demokarasi yo gukanga abantu cyane cyane abo ngabo barwaye ipfunwe, abo ngabo bafite base ngo babaye abicanyi, abo ngabo bakoze icyaha cya jenoside ngo cyahagaritswe n'umuntu umwe. Ibyo ni ibintu twebwe dushobora kwemera niba turi abademokarate. Nkaba rero nibwira kuri icyo kibazo cyawe iyo Perezida Kagame avuga ni ibintu byo kwishongora ngo birakampama. Ahubwo hari n'ibindi utashyizeho. Ngo jyewe ngo niba nzategeka ngo nibyo nyine ngo amatora yararangiye. Uri umudemokrate ukavuga ko amatora yarangiye ukabukora iki ubungubu? Ubu se ari mu nzira agenda ashimira abaturage ko barangije kumutora abo ngabo baje bikoreye inkangara ari miliyoni imwe. Ariko uburyo yabisobanuye Twagiramungu yavugaga yuko abaturage batoye muri kamaramaka kuri uwo mubare munini cyane akavuga ati ibi nibyo bigaragaza icyo abaturage bashaka. Reka rero ndangirize kuri iki. Bene ibi ngibyo mujye mubibwira wenda aba basore batazi ibya dictature. Habyarimana yigeze gushyiraho amatora sinzira ni 77 ku gikongoro nyina ngo ntoya yabonye ari 50 na 57. Bavuga ko bayasubiramo.
ko atahabonye 99 nkuko hari byagenze ibyo rero ntabwo mu yakomeza kubinkangisha ngo abantu bakunda Kagame niba bakunda Kagame dore matora ntaragera nareke uriya mukobwa witwa Diane Rwigara yiyamamaze ibyo byararangiye byararangiye gashinzwe amatora kavuze yuko atarakwije ibyangombwa akanama kakagara gukariya ni kanama ki ibintu byose kubihakana twagira mungu nta na kimwe wemera ko kise ngomba kwemera ibya bikorwa na president Kagame nziko ibyo akora bimwe ari amafuti yo gushaka gushimangira ubutegetsi bwe none hari byo wemera se kuko watubwiye wemera kuri Habyarimana ariko ntabyo uratubwira wemera kuri Kagame ibyo nakwemera kuri Kagame ni nk'iki wa mpurugero n'uruhe n'uru rw'amajyambere nabwiye ko ayo majyambere atari wayazanye wenyine ngiye nageze Kigali tuwe n'abantu 4,200 ubu ngubu ngira ngo hari miliyoni uko Kigali yagiye yiyongera n'abantu bose bagiye bashyira hitafari ryawo Habyarimana yavuyeho bavuga ko ikihugu yakigejeje ahantu henda ngo kumera nk'aho u Rwanda rwabaye ngo ubusubisi bwa Afrika urumva Habyarimana niwe wazanye ngo ubumwe amahoro n'amajyambere icyo nyi cyo jambo ryana no kuva mu wa Kagame ibindi Kagame gafite ibyaha tumurega tutari ga Habyarimana ntabwo rero ngiye nayo kuvuga ngo nungu ndabyemeye nibareke abana bato nkamwe aho kwirwa mu musingiza nimuje mu rubuga mushake mushinga amashyaka nabemerera namwe mwiyamamaze apana ibintu byo kujya mu nyuma y'umuntu gusa ngo nuko ngo yazanye amajyambere ngo yubaka ngo za etage ngo yubaka iki ngiye kurangiriza kuri aka kumbabarira by'amajyambere ejo nasomye ko umugore utuye ngirango ni muri bari muri karere ka Gasabo yagiye kuvoma agize ngo arashiramo ikibindi intuza kimwe iki ingona iramucakira urabyumva bari muri Gasabo ntabwo batuye kuri uyu mugi nuko bari cy'amazi ya robinatari yagira muri ako karere ingona zirava mu mazi zikamira abantu baravuga hanze bakavuga bati twebwe dusige tunywa amazi banyaramo nayo bituma mu bikomeye abana bacu bakarwara ayo majyambere ni majyambere iki ariko ureba ibitameze neza ariko ntago wemera ibimeze neza ibimeze neza ni gira inka isiyo yonyine ibimeze neza ni kintu imihanda nayirimo abandi batazanye imihanda wabumbwira ninde umuhanda wa Kigali rusumose ninde wabuza none siko ko namahanga umuhanda wa Kigali cyanika uretse wowe twagira mungu namahanga arabyemera anavuga ko leta y'u Rwanda ariyo leta mu bihugu byose bahimfashanyo ikoresha neza imfashanyo babahaye ibyo ni ibintu ni mibare ni ibintu bifatika mbikunze kubera ko bivugwa n'umuntu utuye mu Bwongereza ikinyamateka cyasohoze ejo barakibunye abazungu bwa baremeza bati ikigali n'abahanga cyane mu guhimba imibare ubukene bwageze abantu kubuce ariko bo bakavuga ko igihugu cyabo kikize yaje mu kinyamateka cyitwa Delmer yes reka dukomeze nacyo twagira mungu turi kumwe kandi na Jean Claude na wakurikiye ni ikibazo narimbajije wumvishe ukuntu President Kagame yavuze arimo aratangiza kwiyamamaza kwe ariko urumva ko twagira mungu we asa naho watabyemera harimo ikibazo cyo kwitiranya amateka cyangwa ibikorwa byabaye mu mateka nk'ubu kugereranya ingoma yari iriho n'ubutegetsi bwari bwo bwa Habyarimana n'ubutegetsi buri wungubu ntabwo ushobora kugereranya demokarasi yari iriho mbere ngo uyite demokarasi kuko ntabwo yari demokarasi hari ishyaka rimwe rukumbi umuntu yarakubitwaga ataririmo cyangwa unahingukije utanambaye umudari ugakubitwa cyangwa ugafungwa ubakubise niba ariko ntawambaye ntigeze kubitwa barakubiswe barahari kuki ntakubiswe twagira mungu urugero ndimo kubaha ni nkuko ndi bubahe ibyo mu rwanya kubera ko ntabwo ushaka kurwanya ikintu utari ahantu cyangwa utarakibonye ngiye ndi mu bantu mu rubyiruko uko nangana icyo gihe twagira mungu mureke kuko nawe yakuretse ariko nawe yakuretse twagira mungu yakuretse sibyo uko nanganaga icyo gihe nari mutoya ariko ntabwo nari mutoya byo kuba umwana nari mukuru bwo kwibonera nkiyumvira abantu barakubitwaga abantu barafungwaga na data baramufunze bamuziza kuba atambaye umudari ni ibintu ntabwo ari ibintu na urwo Rwanda ariko Habyarimana avuga ngo ni rutoya ngo nta bandi bantu bashobora kurwinjiramo iyo niyo demokarasi ibyaravuzwe birahari amadokumentaire arahari ntagabeshya icyo byakuruye byarayibonye hajemo nayo mashyaka yari opposition baravangura bamwe bicamo ibice bwose bamwe bibarongera basubirana na kote yo kwa Habyarimana MLND abandi ndabyo kare ibyo bitaga amajyogi bitari amajyogi power bitari power birivangavanga
haje mono kwicwa kw'abantu kw'abategetsi ba politiki bari muri opposition ibyo ntago mbigaruka ariko haje amakimbirane menshi kubera ibibazo byatewe kandi biyoborerwa hejuru mu butegetsi bwari buriho bwa MLND ariko kuri ubu ngubu kuri iki ngiki tuvuga president Kagame yavuze ko amatora ubu ngubu abantu bazi uzayatsinda wariwe ibyo byo rabivugaho iki ndabivugaho yuko abaturage babonye imiyoborere barareba barakanuye ibye nibiye byagiye bigenda gukanura kwabo bafite abaturage bubu bwa 2010 yewe ntabwo amugiranye no muri 94 ntaho bihuriye ituma naho ryari ririho ntabwo ryari ryo nk'ubu ngubu hagiye hazaho nibi bintu bya mudasobwa bita ko ordinateur computer niyo nabantu bari Kigali siko kari bose ariko ugasanga hari information igera ku bantu amakuru bakayagera bakayabona bagashishoza yagize mande byiri byagezeho bigaragara ko muri iyo miyoborere ku rwose habayeho intambwe igaragara idasubirwaho itatuma bashobora kuba bakwanga ndabisubiramo idashobora kwa kuntu uvuga kuti nkwagwa ikindi kirabatsi wagwa kanoza ngendo ukavuga kuti kayo gakararyoshye ntago nakanga kwa ko kari karyoshye nihande yo mu biyobore ni nkuko nguko basanze nta mpamvu yari yo kugira ngo babe babyanga kubera ko byakozwe neza kandi wabona hakiri ubushake bwo kongera kubikora neza byatumye basanga bibaza bishyira hamwe n'ahandi hose bigiramo iri tegeko ese iri aya mategeko ariho iri constitution kari yacu kandi twayishyiriyeho kuki tutayishyiraho ngo ikomeze ijye mu nyungu zacu ibyo twabyumvishe ariko dushaka ni iki kibazo cyo kuko president Kagame aravuga ati abantu bagaragaje uwo bazatora none Twagiramungu aravuga ati ntabwo babikoze babishaka bashyizweho igitugu ntago bashyizweho igitugu kuko no kuba barahisemo guhindura constitution kugira ngo abe yabona indi manda nuko arako hari harimo nayo mahitamo hari harimo no gushima ubutegetsi imiyoborere yari iriho baramwamamaza no muri opposition nkuko Alphonse yavuze rwose barabyamamaje bati yayoboye neza Paul Kagame umukandida wo muri FPL turabyemera natwe dufite ishyaka ryacu amashaka yacu nimba ari PSD turabyemera Thomas Nahimana umvisha ibintu president Kagame yavuze ibyo sibyo mbere yo gusubiza neza neza icyo kibazo reka mbanze ngareke ku kintu gito gusa nshima niba numvise izina neza uriya musore witwa Alphonse yavuze witwa Alphonse Bizimana yagize ati rwose mu Rwanda nta mashyaka ya opozisiyo ahari kuko ariya yandi yitaga ya opozisiyo ari muri koalisiyo yafatanyije na FPL no kuba ko nta opozisiyo ihari icyo bishatse kuvuga nuko mu Rwanda hari ishyaka rimwe rukundo iryo avuga nibyo koko no hari ishyaka rimwe twasubiye muri system ya party unique icyo ni cyambere icya kabiri referendum Paul Kagame avuga twarayibonye uko yabaye kandi bw'amatora turabizi uko bigenda muri iki gihugu ngira ngo ikiganiro cyagomba gukorwa nko mu Gifaransa cyangwa mu Cyongereza kugira ngo tubeshe abazungu n'abanyarwanda bo uko bikorwa turabizi ibyo amategeko mubizi gute natwe turabona twabaye ko mu 2023 igihe twagira mu yamamazaga nge nari observateur narakurikiye kandi si ndi umuntu udashobora gukurikira ngo menye ibikorwa mu gihugu wari wagiye nk'indorerezi nari indorerezi muri ariya matora ndebe uko bigenda ibyo abantu bagombye kubigarukaho twatanga kazi zumvikana noneho ibyo amategeko bakomeza kuvuga amategeko tuzi uko akorwa mu gihugu amategeko ushobora kuyagoreka uri ku butegetsi mu nyungu zawe ari nabyo FPL ikora buri munsi amategeko ntahagize icya kabiri gituma ubutegetsi bwaba mu gihugu bugakundwa ni ibyitwa legitimite nuko ari ubutegetsi abaturage bumva koko buharanira inyungu zabo icyo nicyo tugomba kureba nitwabona umwanya wo kugitinda buharanira inyungu zabo bubateza imbere none si byose nyine bagaragaje muri referendum reka tubisobanure yaba ibyo bavuga byo muri referendum byahuraga nuko abaturage babayeho nta kibazo twagira simbona ko twakwinjira no muri politiki twirirwa tuvuza induru dufite ibindi byinshi twakora iyi politiki yo gushinyagurira abaturage ngo babakuye mu bukene kandi inzara yabamaze babuze amazi yo kunywa nkuko twagira mu ngo yabivugaga iyi politiki yo guhindura abaturage inkoma amashyi mu gihugu cyabo ngo bakome amashyi y'ibyo batemera ngo mubavugira babavugira ngo ibi ngo nibo babivuze kandi atari ibyo tubizi neza tubibona iyi politiki izakoreshana muri kiriya gihugu FPL ni ishyaka rifite ubwoba bwa demokarasi ubwo bwoba bwagaragaye mu matora mu 2023 uko bagenje twagira mu ndiri wabigarukaho ubwo bwoba bwatumye Victoire afungwa Victoire Ingabire agafungwa mu 2010 atiyamamaje kandi ari umwenegihugu ubwo bwoba bwabujije
igihugu kutwakira mu gihugu cyacu nk'abene igihugu bakaduheza hanze bakaducira ishanga nko ku ngoma ya cyami ubwo babutuma abana nka Diane Shima babirukana ngo batiyamamaza no kwa FPL ziko yatsindwa yabitarizi ko icyo kibazo kiriho yareka abandi bakajyaho babandi bakiyamamaza bakagira ubwisanzure mu gihugu cyabo ibyo perezida Kagame uvuga arabizi kubera ko hari system batuzaniyo yitwa itekinika nitwaga muri iki kiganiro tutabivuze amatora buriya ibikarito biruzuye bararangije kubitanga bararangije gutora hari ibimenyetso ufite wose ibyo turabizi ibyo turabizi iki kiganiro muze kugishyira mu cyongereza cyangwa mu gifaransa tureshya abazungu abanyarwanda bo itekinika tuzi icyo bivuga niyo mpamvu mu Rwanda ikorera mu buhungiro kuko guhera ku itariki ya kane zo kwa munani ejo bundi umuntu ari kubeshya ngo yatowe twebwe tuzatangira kwemeza ko iyo guverinoma itemewe n'amategeko ntabwo ari legitime tuzatangira kwirwanya nka guverinoma itemewe duhamagarira n'amahanga ubu nyine twatangiye wumvise naho undi twese turi gushakisha ntabwo kuyemera icyo kibazo rekana cyo tukibaze Alphonse Bizimana mbere yuko tujya ku kibazo cyanyu Alphonse Bizimana wumvise ibyo Thomas yavuze ngo abanyarwanda babagize inkoma amashyi bakora ibintu byitwa itekinika ibyo ngibyo urabivugaho iki ikibazo gikomeye mbona dufite mu banyarwanda cyane cyane mu bantu badukuriye ni ikibazo cyo kumva ibintu bakabihindura mu bundi buryo kugira ngo bijye muri sanse y'ibyo bo bashaka kumvikanisha twese dufite ubwenge niba twumvise discours y'umuntu dushobora kumva icyo avuze ntabwo kubera ko uwo wihinduye uko ushaka bituma jyewe nta icyo nari numvise muri iyo discours politique si sentiment Twagiramungu arabizi yawe nzi neza ko abikora bishaka kandi gukina na discours muri politique jisoma niyo politique niba Kagame avuze ati ikizava mu matora ndakizi ndabona nzatsinda none si yumwe wiyamamaza ukajya imbere usaba amajwi ushobora kugenda uvuga ngo ndabona ntagitsinze se niyo waba ufite umuntu umwe imbere yawe uhamya kuzatsinda noneho afite 96% bamaze kubimwereka none se ubwavuze ngo azatsinda ibyo ngibyo nabyo ni ibintu n'umwana w'imyaka ibiri atakumva nta polemiki irimo gusinda byo azatsinda biragaragara kandi biramushimishije nk'umukandida ni nacyo ashaka yaba azatsindwa ntabwo yari kwirirwa akora kampanye iyo ukora kampanye uvuga ko uzatsinda ibyo ni ibintu byumvikana impamvu zimwe ko azatsinda zirafatika ababimusabye kwiyamamaza ni benshi bihagije miliyoni zirenze nye avuze abo baravuga ngo bagizwe niko bayabyise ibyo nyine ni bimwe nakubwiye iyo ubwo bukoma amashyi se yaduhurugero rw'umuntu wakubiswe ubusengewe ko nabitoye nje ninde wankubise ninde wampushije nabitoreye hano ngindatora nari hano nta muntu ushyiraho igitutu nta wuntera ubwoba ndi hano kuki se nabitoye nuko mbibona nuko mbyemera kuki se niba mbyemera undi watabyemera ntabwo ibyo bintu bavuga Nahimana uyu nguyu tumugarutseho gato ahubwo ni uri mu matekinika abeshya ngo bamuje kujya mu gihugu gute njewe simbona ukuntu ukora politique ukazakora politique ntugire strategie niba akora politique yagombye kuba afite strategie niba agiye mu gihugu ashaka kuba umukandida kuri presidence akagenda afite passeport y'abafaransa na pas de sens none se tuzayorwa n'abafaransa Kagame baje bafite okay Kagame yaje afite yihe ibyo yaje birazwe ibyo ni wowe ubwo wagombye kubisobanura ko mwarakoranye Kagame ni umunyarwanda kuva yaza mu gihugu yari umunyarwanda yaje nk'umunyarwanda ntago yazanyira passeport ibyo ntaho twabibonye mu mateka uniforme yambaye za gisirikare z'Ubugande urazizi yazambye satari umugande ntashobora kuzambara ari umunyarwanda se ubu se sifite ibyangombwa okay ibitindaho ubu se sindi umubirigi ibyo nta uniforme wambaye no korohana ntago ndaguciye mu ijambo ibyo byo kuvuga ngo ushobora kuba mu Faransa n'umunyarwanda Kagame yabaye umugande wiwuno Kagame n'umunyarwanda niba aranabaye ubugande yabaye umunyarwanda okay reka ndangize ibyangize igitekerezo kimwe n'ukuri yango ari mu Faransa ntago bimubujije kuba nashaka mu Faransa cyangwa mu Taliyani icyo mvuga ni kimwe niba agiye mu Rwanda nk'umukandida ushaka kuyobora abanyarwanda agomba kugenda ari umunyarwanda aravuze ngo uyu mwana ngo bita ngo Rwigara Festa mwise ngo n'umwana umuntu ushaka umukuru w'igihugu akamufata nk'umuntu w'umwana muri make nawe ubwe banza atamwemeraga akavuga ngo development y'igihugu ntago ari ibintu uyu munsi abantu bagomba kudiskita biragaragara ubishaka aragenda akabibona ngo niba amazi meza atari ku bantu bose fine ntibishoboka ko abantu bose bagira amazi meza umuntu tumwe gahunda zirahari procedure zirakorwa haraho amazi agera haraho amazi ataragera haraho amazi azagera hari ibintu bikorwa ni processes ntago Kagame yavuze ngo Rwanda rubaye paradizo Kagame n'ubu aho ravuga ngo ari muri
umusingi ntabwo rero umuntu uri gukora umusingi uzamubwira ngo igisenge ntago kimeze neza fine ntagaragira ku gisenge turi ku musingi ariko dukora umusingi ufatika tuzamukire rimwe ibitaragerwaho bizagerwaho ahubwo inkunga zanyu nizihe aho kubeshya ngo bagize ibi bakora ibi abantu barafungwa abantu barapfa kwisi yose hano abantu barapfa kwisi yose abantu barafungwa kwisi yose abantu bararwara kwisi yose abantu ibyo ni ibintu biba kwisi yose ntabwo kwa kagame ariho bizabura ariko yari bibi barabivuga kugira ngo bihagarare na ubwo arabivuga ntabwo ari abantu bagomba kwimuvugira ibyo yavuze se ntiyabivanye kuri radio ikorera mu Rwanda none si yo radio ntiri mu Rwanda ko bavuga ngo ibaniganwe ijambo iyo radio kwibitangaza iri mu Rwanda abaturage barabivuga kabo baturage se bayivuga bari mu Rwanda ko nta kibazo bagira none si ubwo kuniganwe ijambo ni ibihe nje numva ko niba bakora politike boroherane ibyagenze neza bafatanye kubikemura nibyo aya masaka ari gukora afatanye n'ibigenda bakorije cyangwa bashyireho ibitaragenda naho gukomeza guterana amagambo ibyo byo kuri internet ntago mbone cyo bizamarira umuturage effective amababuza amazi Nahimana ntazayamuhera kuri internet hari igitekerezo waba ufite kuri iki kiganiro twandikire kuri imvo @bbc.co.uk Reka turangize rero iki ni kibazo cyanyuma muri imanda y'imyaka 7 murumva yuko umuntu uzayitsindira akaba agiye kuyobora hari politique azagendera hituma iri jambo bita guhunga rituma abanyapolitike bahunga rituma abanyamakuru bahunga ituma abari mu mashyira hamwe yigenga bahunga murumva iri jambo rishobora kuzahanagurwa kuburyo urwanda rurangwa n'amahoro nta mususu twagira mungu niba abantu bahunzi badataha bafite impamvu mu mashyamba hari hafi 300 harimo abana bavukiyeyo batabonye uburyo bwo kwiga batabona n'uburyo bwo kwivuza n'abanyina ntibabone uburyo bwo kujya muri za maternité abo ni abanyarwanda mu gihugu abenshi barahunga iyo bagiye guhunga ntago bagomba gusezera baraza nyine nibyo noneho bamwe bakagira ino bakabigira diaspora abandi bo bakemera bakaba n'impunzi zemewe ahari ibyo bintu rero kugira ngo bizacike byagombye gucibwa n'abantu nka bakagame babaye impunzi kuva mu mwaka w'1959 kuko abanyarwanda baragiye abandi bagenda mu mwaka w'1961 bimaze kugaragara ko umwami Kigeri atakigarutse kandi ko atakigarukanye n'inyenzi zamurwaniraga barahunze ariko icyo bahunze si uko hatari hatekanye abenshi baravugaga bati kuko bizatugora kwitaba mwene kanaka w'umuhutu utuvanye ku ngoma bizatugora kumwitaba karame Habyarimana 1973 yavuze ati n'ubumwe n'amahoro buke yakoraga kosa gato ati nyamara urwanda ruruzuye ntabwo twabona aho duhumekera agakosa gato naga kosa gato kuko finalement yaje kwikosora ntugire ngo yari kosoye kubera ko imbunda zaje kubera ko 1989 yararangije kwemerera HCR kwa abantu bataha kubera presiyo zamukozeho abandi bahisemo gufata imbunda bavuga ko batashye noneho kuko ngo bari apatride nkaba nibaza niba abantu bari hanze barimo abo ngo bari mu mashyamba ya Kongo n'abari mu bindi bihugu nabo bazafata imbunda nkuko Kagame yarangije icyo kibazo nabivugira hano rero nge numva batazataha ruko bakoma mashyi cyangwa se ngo batahe ari ingaruzwa muheto ariko ntago babangiye gutaha ibyo ni ibyawe politiki yo guhakwanya ntabwo nyizi wavuga ibyo ushatse ushaka kubwira abashobuja yewe ntabwo ari byo ndimo yewe ndavuga ibyunzi suko abanyarwanda ubu ngubu badashaka gutahi wabo bazi kubatashi wabo batabona ubwisanzure bashaka bazi kubatashi wabo cya demokarasi twarwaniye kuva muri 59 kugeza magingo ya kirabuzi na nubu twatanze ibitambo bitagira ingano kugira ngo demokarasi ze mu Rwanda tubeshwa n'inkotanyi ko nazo zije zizanye demokarasi ntayo twabonye none muri mwe murayipfukamira ngo n'amashaka yose napfukame ngo umuntu umwe ngo arabishubuye kaho uwo muntu ari mungu yarageze igihe nkuko yabivuze inshuro 5 ko tazashaka manda ya gatatu yewe ntabwo nzataha tutemeranijwe nuko ibintu bihindutse mu gihugu guca ubuhunzi sinzi ko bizashoboka niba mu Rwanda badaciye ibya dictature gutegekesha igitugu ntabwo ubuhungiro buzacika muri kiriya gihugu demokarasi kwishyira ukizana
abanyarwanda barwaniye bitabonetse. Okay, reka tukomeze kuri Jean Claude. Kandi twagira mu ngo yavuze ati ubuhunzi mu mashyamba n'handi abantu ngo akabura imibereho bakabura ubitaho bakagira bakicwa n'inzara birumvikana ko umuntu wahungiye mu ishyamba ibyo byose ntago azayibona. Ariko ntago ari cyo ndimo gutsimbararaho. Ndashaka impamvu nyamukuri ituma umuntu ahunga. Yahunga kubera intambara kubera kiriho. Aho intambara irangiriye amora amaze kugaruka ugakomeza kumva ko nguhunga hari abantu rwose bagiye bahunga bahungishijwe n'abandi kwera karimi kwera ibyo bumva ukabatiye iki gihe ntago muzacyomo muhunge twarabyibone no mu ntambara cyangwa na nyuma yaho umuntu agahaguruka kwera ko ari we bemera ku murenge akiruka yakwiruka n'abandi bakiruka kwera ko atabizi byawe ngo ntago uzatakira impisi inshuro eshatu abantu batarakuvumbura ntago uzahaguruka ngo duhunge ngo duhunge ubusa abantu bazagira abashishoze bashaka ahindukire yongera ahindukire areba icyo uhunga nakibura atari kwa mugani turahungiye iki ko hano icyambere nta mpamvu yari kujya duhungisha niba idahari reka turebe impamvu yatuma noneho tuhaguma. Guhunga ntibizashira guhunga nta gihugu nzi nahi burayi muri aya mahanga y'ibihugu byitwa ko gutubereye ingero bitanga ingero hirya no hino abantu barahunga babihunga babivamo gusa ikibazo nuko kora ko izi media twita itumanaho binyamakuru n'iyi nibo babifitemo ingufu niyo babifitemo ububasha bwinshi ntabwo bihutira kutwereka ibi bibiri iwabo cyangwa ngo natwe bitubere urugero ahubwo akantu kabi kabaye iwacu barakihutira ariko nta muntu n'umwe ushobora kuba yavuga ati reka twerekane ibyiza bihari tugarutse kuri kino kibazo cyacu mwebwe mu ishyaka rya FPL nimuramuka mutsinza amatora nkuko nyine umukandida wanyu yabivuze mu myaka 7 hariho politike yo kugira ngo ibi bintu bicike nibyo twakomeje guca no kuva politike igitangira nibyo byakomejwe kugiraho ariko urugendo ntabyera ngo de ntago uzatera intambwe rimwe kuko ariko mu minsi 3 hari umuntu utishimye cyangwa wabinenze ngo mu minsi 3 uze kubabigezeho n'urugendo rurerure kandi rusaba n'abantu gufatanya abayemeye gufatanya bazafatanya nyine babikore babigereho nirwo rugendo ruri ubu ngubu nuko ko no muri programme iriho iyo myaka 7 nibyo bizakomeza muri make nayo ngayo. Okay, ikibazo cy'anyuma tukubaze nawe Thomas Nahimana. Twe buko tubibona ku ruhande rwa guverinoma rwandi korera mu buhungiro no kwimanda ije uko bizananiye FPL mu myaka 2023 nta kizagera aho bigiye gukaza iki bintu bitatu iterabwoba ikinyoma no kwikubira ibyiza byose by'igihugu cyo ni cya kabiri icya gatatu hari debaga tutajyamo kandi hari uburyo bwo kujya impaka ubundi itegeko ry'inshinga uko ryanahinduwe narakomeje ndavuga nkabona abantu batari kubireba abantu ntibigeze bajya kureba iriya ngingo y'ijana 172 uko inanditse ubu ngubu ntinemerera Paul Kagame no kwiyamamaza ubundi kuko yanditswe nabi uko yanditswe ndi nabimwemera ariko iyo deba ntiyaje none reka twikomereze yaratsinze yarangije gutsinda amatora reka nsozereze ku kintu kimwe hari ikintu nari narashimye kuri FPL inkotanyi icyo ni igitekerezo cy'ubumwe n'ubwiyunge yarashyize imbere gitangira ivuga ko aricyo rwose izaharanira ishyiraho guverinoma yitwa iy'ubumwe yewe ubumwe buraririmbwa bikagaragara ko ari wo mushinga iza gukomereza aho ngaho nta ni mu kibazo cy'impunzi kiba kiriho yaje kugaragara ko ari indirimbo gusa kuko nyine abanyarwanda baje kwibona babona ni inkomamashyi babona n'abagererwa mu gihugu cyabo babona FPL ibyo iri guharanira si inyungu za rubanda ni inyungu z'agatsiko kari ku butegetsi nicyo gitera ubuhungiro nta kindi abanyarwanda ntacyo bategereje kuri manda yitwa ya gatatu uretse ko izabitemewe n'amategeko ije ahubwo yaba mwarimu tubajije muti muritegura gukora iki reka turangirize rero kuri Alphonse Bizimana ikibazo gikomeye ni uko tuvuga ibintu bitajya imbere ibintu muvuga nibyo mwavuze mu 2010 2005 2007 se buri gihe ni imvugo imwe nta kintu kihinduka mu madiskuru atangwa n'aba politisiye numva tumaze imyaka 23 nyuma y'ibyo bibazo muzana ngo kwa Habyarimana no kwa Kagame hari ikintu musimbuka habaye iki hagati yaho habaye genocide imari imbaga yica abatutsi mu gihugu abantu bica abaturanyi icyo ni ikintu gikomeye cyane umubano uracika hagati y'abantu iyo periode ni periode yatumye igihugu cy'u Rwanda kigira imibereho n'isura bitari bimenyerewe ikibazo mufite murakora politike mu rwego rusanzwe kandi u Rwanda ntabwo ari igihugu gisanzwe kubera ibibazo bidasanzwe cyagize mwabyemera mutabyemera ayo ni amateka ibyo birahari ntimushobora kubihindura ntimushobora no kubisimbuka ni ibintu muzana ngo mushake kuba mwarenza ku bindi bimwe byibagirana cyangwa ngo
bimere nka wa mukino wa kimwe kimwe dukomeze ntabwo bishoboka ibibazo bindi byatejwe n'icyo kibazo nabyo birahari uko bigomba gukemurwa mugomba kubikemurira hamwe ariko ntimushobora kuba gufata ikibazo kimwe ngo gihure n'icyakabiri ngo byose bite birangira ntibishoboka abo banyapolitike muvuga ngiye ntago numva ngo ura mugore ingabire ingabire afite ibibazo bye ingabire ntago yagiye avugira impunzi ingabire yagiye avugira ishyaka rye niba nibuka neza ibyo yavuze nibyo yakoze biramureba ibibazo yagize yabigiranye n'ubutabera biramureba ntagaru ngurugero urwandese guhunga muvuga kuva leta ya FPL na Twagiramungu yigeze gukoreramo bari bafite gahunda yo gucyura impunzi barayikoze abo bacyuye byitwa ku ngufu twagira mu ngarabizi nibaza ko bimwe banze yanabiparticipiemo ibyo bita okay ntacyo ari kurabizi nibyo bavuga ngo none se habaye inkambi mu gihugu kandi ntambara yararangiye izo nkambi mu gihugu intambara yararangiye nk'umunya politique zari kuba ari inkambi zibayeho gute abaturage baba mu gihugu mu nkambi kandi igihugu nta ntambara irimo kubacyura ku ngufu nta nubwo navuga ngo ni ingufu kubere bafitwe bugwate hari abantu babana n'impunzi kubera kwiproteja bafite ibibazo byo gutaha kubera ibibazo politike bya justice bafite ku giti cyabo babaguma naho bari abo bantu bari mu mashyamba uvuga nta muturage numwe uri mu ishyamba wakagombye kuba ari mu ishyamba kubera ko nta mpamvu nimwe abantu baratashye muri Congo bari mu gihugu izo Human Rights Watch zihaba ziravuga ko zitarigera zitwereka umubare w'abantu b'impunzi batashye bakagira ikibazo bakicwa cyangwa bakabura ntabyo berekana kubera ko ari byiza ntibabivuga nta muntu wabujijwe gutaha mu Rwanda mu Rwanda bemera ko umuntu ashobora kuba hanze y'igihugu ku mpamvu ze ariko atitwa impunzi umuntu ushaka icyangombwa cy'u Rwanda barakimuha banabaha mu waya bashaka gutaha bagataha iyo politiki irahari muri FPL irahari irakora kugeza uyu munsi icyo bakongeraho ni iki rero kugira ngo icyo bakongeraho ni iki ahubwo ngiye nta nubwo mbona aribo cyagumbye gukorwa ni aba banyapolitike bo bafite politike ahubwo yo guheza abantu hanze abo banyapolitiki bitwa kubarebera abantu nibo bateye ibibazo abo baturage baba mu nkambi hanze hose na abaturage batazi na politiki aba babuza gutaha nibo bakora politiki ariko impamvu aba babuza gutaha nuko yijiste amabatashye bu ya politiki yabo ntibakongera kubona icyo bayikoresha iyo ni impamvu yanjye uravuga abaturage abo ni abaturage ahema se abanyamakuru aba banyapolitike n'abangabo mu mashyirahamwe yigenga bobo bari hanze icyambere umuntu ujya hanze ajya hanze kubera impamvu zitandukanye ushobora kwiba ugahunga ntago uzavuga ngo umutekano cyangwa ngo politike y'igihugu nimbi abantu none se ko uvuga ngo abantu barahunga ugiye hano za 20 ukabara kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu abantu bava mu Rwanda baje hano kandi bagasubira mu Rwanda bangana bate none se icyo gihugu niba gipfukirana abantu niba kitabaho ubwisanzure kuki abantu baza hano mu Burayi bagasubira mu Rwanda kandi nta kibazo cyababuza kuguma hano ugiye muri immigration hano ukabaka raporo y'abanyarwanda bahunga mu nibaza ko mu Rwanda ariho ari cyo gihugu wabonamo abantu bake cyane nimubeshye ibyo ni politique zikorwa n'abantu ku nyungu zabo zibuza abaturage kubaho neza ariko bashatse bazikorija kuko barabizi impamvu zindi bitwaje ngiye ntago nzi hagaciro simbonye umwanya wo kuvigira urubyiruko ariko urubyiruko rw'abanyarwanda rubino ruhagaze neza kandi twebwe tubaha message nziza ibintu bababwira bakuriye babo tugerageza kubabwira ko ntacyo bitanga ntacyo bivuze kandi abagiye mu Rwanda iyo bagarutse baba urugero rw'abandi bagahita babwira bati mu Rwanda bababwira ibyo twabonye n'ibyo babwiye ntaho bihuriye muzajye kwirebera urakoze cyane Alphonse Bizimana biragaragara neza ko muri kino kiganiro kimvo n'imvano dukeneye ibindi biganiro nka bibiri kuko aba bantu bose turangije batanyuzwe bumva bagishaka kuvuga Alphonse Bizimana gusa nshimira ndashimira ndetse na Jean Claude Ruzirandekwe nawe twa turi kumwe hagarariye FPL Inkotanyi Thomas Nahimana nawe waruhagarariye ishyaka ishema twari kumwe kandi na Faustin Twagiramungu uyu akaba ari we wabaye ministre wa mbere w'intebe wa nyuma ya genocide ndetse akaza no kujya guharanira kwiyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu aho hari mu mwaka w'2023 reka nshimire abantu bose bamfashije gutegura kino kiganiro iki kiganiro kandi kikaba mwakigijweho kandi mwanagiteguriwe na Felin Gwakaya ndabashimiye mwese mututeze amatwi naho ubutaha